Amen. Amen. Shimwe wanari gusura ko nasanze bakomeye. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Batekereje kuririmba, sinzi kuririmba ariko ndagerageza nyine amajwi y'abakecuru bukeya. Indirimbo ya 81. Uri kure atagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umunsi umwe nzawinjiramo haleluya niko mvuza impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umunsi umwe nzawinjira tamarira bamuru wa murwa tamuru bayo ni ntambara Alleluia, si gira murgua. Alleluia, di Dio. Sumeza vi gira. Abazaja muricho gihugu. Azababa mbaye imyenda era. Babikiwi kambagi zahabu. Umunsi winjiramo haleluya ntagushidikanya mwijuru hari umunezero tabwo umubabaro uba mwijuru winjiramo tamarira bamuru wo murwa tamuruhu bayo ni ntambara tani ndwara ishobora kubayo umunsi umwe nzawinjiramo haleluya nuzuye ibyishimo haleluya zinjira mu murwa haleluya ndi hafi ujyayo umunsi umwe nzawinjiramo abazaja muri cyo gihugu bazaba bambaye imyenda era babikiwe ikambagi Imana dufashe ama connection karaguma kugenda nabi nya mama we reka nsome ijambo hano muri Zaburi Zaburi ya 27 nayihawe ari impano sinoyireko sinzanye hararuka ndasoma umurongo wa gatatu Zaburi ya 27 ndasoma umurongo wa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu umurongo wa gatatu wavuze ngo naho ingabo zabambira amahema kuntera umutima wanjye ntuzatinya naho intambara yambaho no muri yo nzakomeza umutima icyo nsaba Uwiteka ni kimwe n'icyo nzashaka ni ukuba mu nzu y'Uwiteka iminsi yose kiriho kareba ubwiza bw'Uwiteka itegereza urusengero rwe kuko ku munsi w'amakuba azanendisha kumvisha mu ihema rye mu bwihisho bwo mu ihema rye
niho azompisha anshire hejuru ampagarike ku gitare. Amen. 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 Ndashimye Imana rero kuko ari umuhanga kandi ari inshuti yacu twese. Imana ishimwe. Amen. Hari igihe uzuhiga umuhigo ugahigura ariko ntuyihigure yose, ariko Imana izamura icyubahiro iragahora ku ngoma iteka. Amen. Ngiye kubabwira ubuhamya, ndabuvuga mu bice bitatu ariko mu ncamake, cyangwa ndavuga ibice bibiri igice cya gatatu nkireke. 88 twari dutuye muri Sange, nubatse ariho tuba, turwaza umuntu mu muryango, umuryango uraterana baravuga ngo ninde werekeza umurwayi, baravuga ngo ni jewe. Ndabona duhaguruka uwo munsi hari ku wa gatanu, tuje mu Kamanyura, ariko baba bavuga ngo turaje ku bitaro ahandi imibirizi simpazi, nzi gusa ko ari mu Rwanda. Tugeze mu Kamanyura hagwa imvura nyinshi cyane, ihita mu masaa 9:30 hafi saa 10, baravuga ngo inzira ngo ije imibirizi ngo iyo imvura yaguye ngo haze hanyerera, aboneka umukozi w'Imana aratubwira ngo reka mbashakire icumbi. Amen. Amen. Ahamagara umudamu mwiza kabisa muremure, aramubwira ngo aba bantu ushobora kuba mbera icumbi bakarara iwawe, ejo bakazaja ku ivuriro imibirizi. Yeme, aratwishimira birenze, aramubwira ngo nta kibazo ndabatwara, ngo aratuye hano Cyangugu. Ubwo mu mwanya ahamagaye umushoferi aratubwira ngo iyo hari ibintu asigayemo ngo tujyane n'umushoferi atujyane mu rugo, ukubera bwije twashitse none nyine nka saa 2 bwari bwije. Yego, ariko tuhashitse dusanga n'umugore w'umukire harimo abakozi utoharura ko barahinda, harimo ibintu akajagari, ariko twakirwa n'umwana w'umukobwa. Amen. Amen. Wa mwana w'umukobwa tujanye mu nzu ngo amara arakinga, aratubaza ngo se muri abarokore, turamubwira ngo abarokore uko bimeze rero umuntu asenga Imana akorera ngo iri cumbi babahaye hano ngo mushobora kuba nzima ngo ariko nidusenga Imana izihindura. Amen. Amen. Muri inzu aravuze ngo Mana si rimwe kandi si kabiri, twabonye neza yawe. Umuririmbyi w'umuswahili aravuga ngo tenda miujiza sai sipite baba bila kutenda miujiza. Amen. Amen. Yazanye ibyo kurya tawariye, ikintu twakoze twaroze ngo amare, haje kuba saa 3 n'igice cyangwa saa 4 mabuja nyiri igipangu araza aratubaza ngo se twari, turamubwira ngo nyitwariye. Ni amahoro, ni amahoro, sawa, nimuryame kandi mwese murare hamwe, atwereka icumba tujamo nta kibazo. Ngo amare kugenda wa mukobwa aratubwira ngo wewe ngwino turarane, ureka abo nabo bararane. Wa mukobwa asamye saa 5 ipfukamanza ndyumva na mudahera mwajesi nobishobora. Uwo mukobwa apfukamye saa 5 z'ijoro arasenga saa 9:30 arahaguruka azamura amaboko aravuga ngo Mana asandi ko mvisha isengesho aba bantu badasize ubuzima hano. Buracya mu gitondo titwagiye imibirizi tugenda dushyitse Kibogora, umurwayi aravurwa ariko avurwa nabi, nyine baramupima babura indwara ngo agume kuremba. Kera iwacu umwe yari yasubiye imuhira
Nano no kuvuga ngo umuntu azorangirize mu Rwanda nta muntu nzi. Kandi bazavuga ngo mu Rwanda umuntu udafite umurwaza ngo uzusi gutaye umurambo nkabona sinobishobora. Ndavuga ngo reka ntahe nimba azorangiza twashitse imuhira. Yego. Baje kudusezerera bwije kasako hari saa kumi nyine. Imodoka saa kumi n'inusu. Imodoka nyine iratuzana ngo tujogere Kamembe umwijima bamaze gufata. Ariko injije guhaguruka mu bitaro naravuze ngo Mana ubuzima bwacu buri mu kiganza cyawe. Hari icyo watuvuzeho tutazi kandi hari icyo kidukoresha tutazi. Ubane nawe. Uri imodoka turaza nyine tugeze Kamembe umwijima umaze gufata. Ubwenge bwo kuvuga ngo dushake hoteli kandi ari mfite ifaranga oyahe ntabwo mfite. Namambwira uwacu nti yewe n'ubundi ga twapfuye turara mu muhanda baratwica tugende ko wa mugore atwice hakiri kare. Yamambwira ngo tugende turagenda ngo dushike turahamusanga uzi kubona abana banyoko mudaherukana adushyiraho uburyajya atwereka iby'ubushimo ariko atatwishimiye. Amen. Amen. Ariko Imana yarezi ko tuzataramana ndi mu Rwanda itariki 2022 mu mwaka wa 2023 isaha. Amen. Ahari isaha icyangugu muri 88 nari muri bwihebe nari mpagaze mu ibenga ry'urupfu ariko Imana ihaye ubona iki gitaramo cya none. Amen. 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 Ubwo twamye dushikana tubwira ngo tuje muri dushe nuhagira umurwayi naje ndoga azana ibyo kurya ntabyo nariye azana icyayi kirananira azana amata sinzanywa amata azana fanta irananira. Saa moya kereka ibicuruzwa aba yahamagaye abakiriya baraza haza abagabo batatu n'abagore bane. Nari nkiri oya nari ngifite ubuzima bumeze neza baranyitegereza amafaranga bavuganye baramubwira ngo amafaranga titwayatanga ni menshi basubirayo. Hari saa moya zuzuye haje kuba saa tatu haza abagabo bane n'abagore bane baranyitegereza barampindagura nagaza mbona bahindagura inka data yagaze arembeshe inka nkamuje inyuma kaza ndeba ukuntu baha bahindagura inka mu isoko niko bariko baravuga ngo amafaranga bavuze ni menshi titwoyatanga basohoka saa tatu n'inusu hafi saa yine. Basa basanga kera ndi muri bwihebe nitangira itama bankubise mbona gusa amatoroshi mu maso ariko numva ko muri jewe hazi Vensi ivuga ngo ahirwa abadamu bataramira Imana bavuga imirimo Imana yabakoreye Mana ngirira neza kukugirira abandi. Amen. Haleluya. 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 Amen. Manishe. Ihangane twakaya kunaniye mama we araza ndavuga ngo Mana nimba hari igitaramo kimwe nataramye muri sange kikakunezeza bimenyekane kuko ari we. Amen. Haraze benshi badatambira Imana telefone ifite mudahindu ubwo hari saa tanu zaje kuba saa sita baragenda
ngo waje kuba saa saba zuzuye zuzuye zitarenga nk'umunota umwe baza ari icumi kandi hose abadamu bariko baza bitandiye nk'aba isilamu ngo ke barandeba nabo barampagurutsa ngasohoka nkagaruka ariko icyashyara ngo bamaribo baravuga ngo amafaranga barayemeye ngo amafaranga batubwiye turayemeye hatabuzemo na rumwe ngo bamare kuzuza neza maze kubona nyine kwa hanje harangiye ndasenga busa mu mutima kandi senga mbahagaze hagati ariko umudamu umwe abwira baba ngo yemi ngo tuje hanze abwira undi wacuruza ngo ino tuje hanze ariko amwita ngo mama musa barasohoka bama bagarara ku idirisha kibanagiye kure uwo mudamu wa mupapa aravuze ngo imana yamusanze mu buyenzi imana yacanguko amena niyo mbageze hari ahantu habiri nzangera nkazamura ukuboko ni kuri generali buvira n'icyangugo hano kumbe wa mugore arababwira ngo ije ukuntu nitegereje uno mukobwa amaraso ye bazoduhumira kandi umutwe wiwe uzodukwegera tumukoreshe ikizame nagitsinda tumusige kandi nakinanirwa tumujane ndavuga ngo wamana we si neza ariko ubwenge wampaye ndatsinda ikizame nubwo ntakinzi amen amen barinjira barambwira ngo ntibasuye no kumbwira ngo wa mukobwa we barambwiye ngo bagakobwa we tikarame ngo azi no kwitaba mu kinyabufura ngo turatekereje ngo hariya hanze twari turi ngo twari kutwigamba tuvuga ngo nimba wemeye tuzojana uyu murwayi muri Zayire iwanyu Bukavu tujye kumupimisha ubwo nari nababwiye imfura yahaye umurwayi uko bimeze natwe tujye kugerageza nta faranga tukwaka nawe usigare uzoruhuke ubona akanya ko gusinzira turabona amaso yawe yuzuye ibitotsi byinshi nawe uruhuke tuzofata umurwayi azosura mugarure mubone gutaha ndababwira ngo namwe si mwebwe n'imana mukorere ibavugiyemo urabyemeye nti ndabyemeye ko ejo muzomutwara urabisinyira nti ndabisinyira nyir'inzu yampa urufunguzo ngo ngahe kinga ndakinga saa munani zuzuye zirenga nk'iminota 20 ndapfukama ndasenga ku ijwi ritoya nzamura amaboko numva nkubwira ibyishimo ndavuga ngo mana naha naho mbaye nkahagari ufukuye iriba nihishamo asante wa mama arakingura babandi barasohoka n'imodoka baragenda arazamuka mu etaje ya gatatu mpayamureba arakinga ndagenda asanga umuzamu ku gipango ndetse ngishaka kumuka umuzamu arayifata ndamubwira ngo wabonye ibyabaye ntacyo ngusobanurira arambwira ngo nabibonye mama yari umugabo nyine ugeze hagati urashobora kurakora ubugingo bwanje murokore se nguhishe hehe mfashe undengere kurengeza uno murwayi tumujane hano tugwe inyuma y'igipango amaraso yanje imana ntizoyakubaza ariko niwanga kumfasha nkagwana mu gipango mwene data amaraso yanje imana izoyakubaze n'uruzaro rwawe arambwira ngo ushatse kunyikisha ndamubwira ngo nugira neza nawe imana izakurengera arambwira ngo sawa nta kibazo araza twegura umurwayi mfata akamatora nari mfite ndagenda ngasasa inyuma y'igipango ku muhanda inzu yari iruhande rw'umuhanda turaje turamurengeje bukeya tumurambitsaho subiye kuzana isakoshi wa muzamu ahagazeho ndasuye ngenda nzana ibase wa muzamu amuhagazeho aragenda akinga igipango hari icyo nari ntegereje nta telefone nta kimwe nta cyo nari nizeye muri makeya mpagarara mu muhanda subiza amaso ikamembe tega amaboko ndavuga ngo mana imodoka ziri muri iki gisagara cy'u Rwanda ni izawe
ubuze umuntu amahoro aze mu modoka ankure hano nimba ubuzima bwanje uburokoye hariya uburokora n'aha mu muhanda abahari nibo batabariye mama mpagarara gusaba muhanda nzamuye amaboko sinasubiye kujya kureba iby'umurwayi oya nta modoka nimwe ariko icyacyana hari mu gicuku numva imodoka ku isumo ndava ngo nimba ari yaba abandi wakira ubugingo bwanjye ariko nimba ari uwabujije ibitotsi anyakire neza araza akubita soneri nanga kuva mu muhanda yagendereye nkamukurikira yasubira nkamukurikira arahagarara arambaza ngo se uri umusazi ndamubwira ngo ndi muzima ninjye utumyuza ninjye waguhamagaye wampamagaye ku yihe nomero nasenze imana arambwira ngo ibyo uvuze nibyo none se ikibazo ufite ni iki kiriya niki kiri hariya ndamubwira turi hano umurwayi ngo tujye kumugeraho yikanze dusanga yarabye yahwereye none se arambwira none ndajyana intumbi twese intumbi yikanze gusa yahwereye ariko ni muzima mubwira amagambo yose uko ameze ni hehe wari umwereka yanzu arambwira ngo uracyasiga abana aragenda yamahuza intebe azigira igitanda turarengeje turambitse nk'umurwayi kinguye ikapu inyuma nshyizemo isakoshi wa mugore aratwumva yamuhamagara ngo wihende wihende uva aho ngaho urabura ubuzima bwawe wa mugabo yamambwira ngo reka tumurindaze yamayururuka araza no kuri ya modoka arambwira ngo bagakobwa we kubagirira neza no kubagirira nabi birangana ndamubwira ngo bijya byose wakoze niyo teatere wari gukora imana ariko inzemera amashimwe imana iguha umugisha ko waducumbikiye tugenda ukaducumbikira kugaruka ntacyo nkubaraho wa mugabo yamubwira ngo injira mu modoka tugenda arayatsa yamageza mu bugarama ku mupaka sizere ya mu gitondo yamarinda abantu bose batangira kugenda arambwira ngo hano hari ikibazo nta kibazo twururutse umuntu aragenda imana irokora ubugingo bwanje sinanshimeburinzi aravuze ngo ubu ni ubuntu twagiriwe tubukoreshe neza ngo siyo babika abandi bagashingura abandi abandi bari mu mapinze abandi bari ku marondo abandi bari mu bitaro amena ku ncamake reka ngarukiriza aho ngaho zobura urusinde rw'imana nitubonera ibi rwa kabiri ndagumba rero byemewe na satani ariko imana ifite umugambi ko nzobyara umwanditsi wa zaburi ya 20 hari aho yavuze ngo uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago izina ry'imana yakobo ari gushyira hejuru ariko umurwayi ntibatubwiye ndacyanajyana umurwayi amushyitse ubone kutubwira ibindi ikindi gihe reka mbabwire ayandi ndavuga ibice bitatu niko natekereje arakoze maze kugumba rero kandi muri abazi abadamu b'iwacu turi abanyamurenge twese nimba turi kumwe n'abandi batari abanyamurenge twese turi abanyarwanda turi abarundi turi abakongomani twese turi bene bw'abantu yego ariko cyane iwacu iyo wagize ikibazo hariho abamama bagira amazina y'ubatizo hariho abamama bazi guca imanza tugira abamama b'abadogiteri bazabama bapima umuntu bakamenya icyo ari cyo cyane ndagomba aze kugumba pura n'ibihe nawe bitoroshe urabibona si uko ntageze ku mavuriro menshi kandi bakambwira nyine ngo tuzobyara ariko mu kwizera kabikwe kuvuga ngo mana zozara
arasubiza. N'umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Tuvuga butumwa tubwiye ngo amateraniro ni meza, amateraniro ni meza, n'ibitaramo ni meza. Barasenga mwamuramu wanje ngo batange amena marehemu Rugara. Barambwira ngo se wewe ntacyara ugira uzi utahamo. Ndamubwira ngo icyare ndagifite. Ndabajana mu wanje barasenga baragenda. Ngo bamare kugenda hashize nk'amezi nk'ane ndatwara. Ndamana umbere igisubizo. Iminsi y'ubugumba mbere igisubizo. Ndanezerwa inda irakura igera mu mezi umunani n'iz'umweru bibiri. Muri bya mezi umunani n'iby'umweru bibiri kunduka umugongo, ariko gusa nkumva n'umugongo wanjye bisanzwe. Tujya kwa muganga ahandi Burundi kukaburandwa pimwa n'abazungu ba Masera. Bakubwira ati mama umwana ameze neza mu nda nta kibazo. Ari kuwa gatanu, kuwa gatandatu ndi muzima, ku cyumweru njya gusenga mu Baturika ndi muzima ndataha. Aje kuba saa moya nzakunda ndabyara. Kuva ku butatu umwana yarabuze amagara mama keya mare kuzara. Oya mu bandi bose bari babyaye nari kusa nkanije ufunguye kuzara i Burundi. Yego nja muri dushe ndoga ndasa ngo ndengeze umwana ingumba ngiye kumuha ibere isanga ibere ryanyitse kabera ifite gusa hasigaye agasununu imoko yonyine n'isigaye tabe. Nta mpamvu z'induru ndamiza kiki umwana nta wundi twari kumwe. Abazungu barazi imisatsi irahagarara bakambaza niki cyabaye kakubita gusa mu gituza ntaranirwa kubabwira n'ishavu. Nibaho bakabona umwana ni muzima karahumeka bakambaza bakabwira umundi kaza akambaza niki cyabaye mama ngakubita mu gituza ngo ndiyo mbona ntibahaye banyumva ndambye kumwana hasi kurahaguhuza mu gituza. Ati niki kibaye niki nyine kibaye uzabikomere byose byama bisura birapfukira nayo babibisi ndababara. Habaye mu gitondo umuhira baza kundeba turataha. Dushyitse mu rugo hariho shangazi wari umbyaye akaza konsa umwana akajya konsa amenyo. Umwana amaze iminsi ine umwana arapfa tujya kumushyingura. Barengeza umurambo gutya bawurambitse mu nzu ibere riragaruka. Mana we ndababara nambabara umwaka wose urashira nteze mvuga ntabwo nseka ntabyishimo taki. Umunsi umwaka wuzura saa sita za nijoro saa saba udutotsi tundwaye mbona ko umuntu azarambwira ngo nize nkwereka umwana wawe. Umwana waje ngwino nkwereka umwana wawe ko nzi ko umwana waje yapfuye uramunyereka umwana waje. Mbona ko nzamura umusozi muremure ndawuzamuka nsanga abana b'imishishe ndambwira ngo nta mwana waje urimo. Ndamanuka umusozi ndawika nzamuka umusozi wa kabiri sanga mwabana batabyibushe ariko mbura umwana wanje manuka wa musozi ndawika. Umusozi wa gatatu ni waruzamuka kuruta iyindi sanga umwana wanje wa murushahi kandi namumenye nta muntu umunyeretse. Naramubwiye uwo muntu wodore ngo uyu mwana wanje kubera ikari umeze nabi kuruta abandi. Arambwira ngo ibaze umwaka utazuseka nta byishimo uzurira gusa. Aya ni yamarira niyo atobaga uyu mwana umubiri ururushaho wayibona mu marira yawe. Ndamubwira ngo ariko kugumba imyaka cumi n'ingahe ukazara umwana agatuberirikanyika we woseka. Ndamubwira ngo none niki cyo mufasha. Arambwira ngo ni uguseka. Ndaseka nimara mbona iki. Arambwira ngo uzobyara abana benshi bangana gute ngo buzuye imiziziko. Twavukiye mu mushasha dukurira mu mushasha nagiye ruguru mfite inzaro zibiri
niba banaga narifite na habandi gabo sinza mbaharura batambuse nzobyara abana buzuye imiziziko rwego tasanze tiguseka sinkimenya nuko bazabaseka ndakwigisha guseka ndaseka ababyeyi bari baryamye mu yindi nzu barumva databwira mama ngo sinakubwiye ko muhe imbunda azohahamuka yahahamutse ga yaratinze none ga ibisazi biraserutse ndagenda cyane itara ndagenda ndakomanga papa arambaza ngo niki cyabaye ndamubwira papa ndi muzima kingura niki cyabaye kuha useka wenyine niki cyabaye ndamubwira kingura ndakubwira ngo akingure ndamubwira ndi muzima sinasaze sinahamutse papa hari umuntu wambwiye ngo nzobyara abana buzuye imiziziko none ndashaka munyereka imiziziko mwana wa ndakwereka imiziziko ntayiba umushyashya rekanye kwandikire atoye ikaratasi arancorera arambwira ngo imiziziko ni uko imeze baza izikoreza ari bahagati bamwe bakicara aha abanda mutekereza inzozi ndakira ndakira abo bana buzuye imiziziko numva bampojeje amarira y'umwaka wose amen amen bukeye tuzarekeraho twarinda ivamo saa sitandatu ndavuga ngo nukoga urubyaro naho ruhekeye uwapfuye rinda sitandatu uku nyuma ndavuga ngo aracyari abandi nta kibazo barya bose bagaze bava ngo ishusho yanjye ntisa no kuzobyara babibonye nabajyaga sijuhaye ni amasubira ndahagarara ndatuza nishyira mu mutuzo ariko umwaka gutangiye umwaka wa kabiri nyuma y'ibyo bibazo mbwira umuntu nagize igitekerezo ngo ikihe gitekerezo wagize natekereje ngo ube mwarimu w'ikanisa naje mbe mukamwarimu kandi mumara kuba mwarimu nkaba mukamwarimu tuzobyara yamaseka ngo ariko amawazo yawe wasigaye gusa kuzabona ko wiruka mu muhanda kugira ngo umbabarire icyo kintu ntabwo nakivuze nahubutse nagitekereje yamambwira ngo kubera wabitekereje kandi niyo ndavuza kukubabaza ndemeye mbaye mwarimu ninde suzonse usenge rwose icyo cya ngombwa tuzokora imirimo y'abarimu tutari abarimu ni ukuri turayikora bukeye harasura haza abahungu batatu umwe uvuye mu mibunda undi uvuye mu kagogo no mu bijombo ndimo mbaza uko wakurikiranira ndondo sinyizi basanga nicaye munsi y'igiti saa sita z'amanywa ngo mbabone numva ibyishimo yeme bari bafite za bibiriya mu maboko nta sakoshi nta nkoni nta mwivure oyaye twa bibiriya dutoya mu maboko ariko bacafuye ariko numva ndabishimiye ndababwira ngo karibu ngo binjire mu nzu barasenga ngo basenge numva bururukije umutima ahantu wari warahagamye nama ndengeza amazi mu mabido abiri n'ibasi imwe ndababwira ngo se murabyaranye nti mwabasha kogana ati twokogana yajyanye mu idushe najyanye mu gikoni nama nshyiraho igufuri ndabakingirana nama ngenda nshaka umugabo yari yagiye nti iwacu haje abashyitsi ariko nta mahuzo bambaye amahuzo acafuye batasubira kwambara reba abana b'abahungu nka batatu ubakureho amahuzo uyabatire bambare tuzosura tumenya ibindi dukora washatse ngo mbe mwarimu nti none amahuzo nayabonye na za kamambiri ndaje nsanga baboze nariko nyashisha mu idirishya n'inkoni barambara bama bambwira ngo tujurane mu maombi ntabwo dusubira mu wawe mbajyanye mu maombi ngo basheke barakinga barambwira ngo reka dusenge ariko batera agakorasi kavuga ngo tuma mana tuma tuma mana tuma akujyaho inyanja tuma akomeye tuma ndaje ndagenda tuma
Alleluia. Iramanuka muri cya kibanza mu maombi. Neza umutima wa mumpamiriza ngo jewe muhimbundo. Ni ukuvuga ngo ndaba nkasara nzobyara kandi nzorera kandi nzoheka. Asante. Basigama genda gushaka ibyo kurya. Ndajishana barafungura nijoro turasenga turakesha. Bahamaze iminsi itatu. Si wa kane. Bama bajana abana bose b'abahungu guhera ku mwana w'imyaka 15 kuzamura kuri 20 babajana mu butayu bamara ibyumweru 2. Ba bana bavuyeyo barakiriye imbaraga ije muntu kandi baserutseho wa mbere mu kamwarimu. Umwana waserutse mbere yamubwira ngo dada Imana yatubwiye ngo uzobyara umukobwa uzomwite Nyamugisha Nyashimwe. Mama mubwira ngo ayo mazina ko ari atatu twiyandike arandika asante umvura n'uwa kabiri arambwira nawe ndamubwira ngo andika twiyandike hamwe arandika uwa gatatu nawe arabimbwira nama ngenda ya makaratasi ko ari atatu ndasasa ku gitanda neza ndambura ishuka neza niyegereza abana ndabaryamisha asante ku gitanda ndasenga ndavuga ngo Mana asa ariko mbona abana buzuye imizi y'iziko. Haleluya, haleluya, asante. Yesu ati. Amen. Bwana sifiwe. Amen, amen. Amen. Amashyaka mezi, nuhagira abantu bose bari mu butayu. Ndamuhagira kandi muhagira kuti byishimo. Manushimo, manushimo. Amen. Amen. Manushimo. Amen. Umwanya. Amen. Umugabo araza. Noneho bikuwa arandangiza aracuye inka. Akamubona gusa ko mbiruka n'ibido kaza ngatori ndaravuga ati se uwacu ni gute byagenze. Ngo mbona araje mbira undi mukobwa ati ngaho mubaheza amazi ngeze muhira. Ndamubwira ati nyamara ku gitanda hari abana baharyamye tuje kubakangura. Araseka arambwira ngo ariko uzumera gute n'abana b'umuhana waryamishije apana b'umuhana n'abana bacu yamagira amatsiko ajya mu cumba kureba ngo akura ishuka asanga usa n'ubwo karatasi twanditseho amazina kandi sina amazina ga Nyashimwe Nyamugisha Aline Nyamugisha Nyashimwe Aline wamurasaranda mu maso arambwira akuza mu mfukomeye ndakomeye ndi muzima kandi ntunshanganye nakubwiye ngo wicare hepfo ntubaka kugurira byanyishe ngwino tuje kwakira abashyitsi bavuye mu butayu ni ukuvuga ngo turabakira ariko je karamba ndagabanya asante abashyitsi ngo bamare gutaha twarinda ya Aline kandi nyine niyo mazina yiwe ni Aline Nyamugisha Nyashimwe mwana data uramwijuru asante ni ngo cyoke mukurikiza Nyamugisha Amen, amen, amen. Ba ariko nkaba mavuga ngo Mana nubwo nzobyara abakobwa 70 zoza nkuba amashimwe. Haleluya, haleluya.
umunsi umwe nagiye mu murima nakundaga guhinga kubera nyine ishuburizi umukobwa wanje wa kabiri yarize ngo ni Miriyamu kandi nangaba ko umwana wanje arira ndamubaza mama we niko icyakurijije arambwira ngo mama we ndakubwira ntitujya mu nzu tuhasanga se wabo ngahaga mbwira mama we ndakubwira dogo yagiye kuryama se wabo mbabarira urye vuba menya agahinda katumye umwana arira yanga koga yanga no kurya ari umwana w'imyaka itandatu kujya kuryama arambwira ngo wakinze nti nakinze kingana ku cyumba kandi ntawuzobyeamubwira ngo ejo pane ejo bundi umuhungu tuzomubona ushobora kumbwira amazina uzita umuhungu wa mama na papa arambwira ngo tuzomwita mutabazi ndatarika ndarira ndarira buraca ndarira buraca ndavuga ngo sinzire ariko mu rugo murukera ndapfuka amashimi imana ndabwira satani sata ugira amatwi uzawumva nagonze imyaka cumi n'ingahe ndi nyina w'abakobwa ndi nyina w'abakwe ndi nyina w'abuzukuru uyu munsi ndataha mu muhungu ndamaze kujya guhinga kora umupanga ndazamuka mu marango nicara munsi y'igiti kikijije ndavuga ngo simpumiriza turaganira nawe mana imbona nkubone simpumiriza ntabwo naje gusenga ndakubwira ngo harya wakuye nyamugisha nyashimwe aline hakava Miriyamu nyamahombi hakava nyabisabo uwase ndatahana umuhungu none amarira ya Miriyamu urayahoza amena imfugo z'abanyamubiri sinzitayeho narakubonye kamende 88 amaguru ibiti bibisi ndataha nsanga umwana ahagaze munsi ya ryarango ahetse umwana ngo andangize yamaze kuntega mama we wazanye umuhungu ndamubwira ngo mama we nazanye mutabazi ziringiro nkobwa we ngo wamuzanye nti umwana arakira aba muzima ngo buke ntwarinda ndamubyara mutabazi imana tuheze imana Hallelujah. kandi aba mayimayi iraba tugenda ku rusizi nta bwato taki abandi bari ko bajana amabido nta bwenge nari mfite ikintu gusa nahunganye ni Miriyamu na mutabazi yari umwana w'amezi ane haza umugabo ufite ihema mbwira nyamahombi ntigafate ihema nari natoye abandi bana babiri ndabwo nimfate ihema mujabuke mugende ndamubwira mama nintaza abariyo bose bahunze ni ababyeyi uzagumane nabo mu mwanya haza umwana wo murundi ngo ufite amafaranga kujabutse tindayafite kandi nayasize ku gitanda nari nyafite yamashira ku ibido ridapfundikiye petse mutabazi ngo tuje kugera hagati arambwira ngo ibido byuzuye ngiye kukurekura ntidupfana ndahindukira mbona abana bajabutse ndababwira ngo nimuzamufatire umwana naho njyewe mu ndeke baraza bafata umwana turajabuka turagenda
Ya mire mugaya mwarimu na mukamwarimu sindayireka. Wotsiki wungu munkambi mu rugombo. Umwana aronka akwije umwaka n'amezi abiri. Ndasubira Imana irahasanga. Mu gitondo karekare abantu bose batarabyuka naje ntacu nari ngiye gukora. Usanyine n'imirimo nari ngiye gukora. Purana n'akana hagapfurero. Gakagenzera kumba ko gahagasimbagurika kama kaza ngo jambo mama nti jambo baba yangu ngo nilala njada ngo nikola njala sana ndamubwira nti data we ko ntarateka ndaguheziki urajye umutsima ngo ndarye umutsima ukonje nari ibishimbo bikonje n'umutsima akanko tukonje nibuka ko mfite igikoma ndamuhaye arariye aragenda urya nje gukurura akagozi k'ihema ababaye mu gatumba kuko ndavuga bakamenya ihema icyo ari cyo kujya ngo nitege akagozi ngo naje subire mu gitanda aragaruka pese kugarutse ni iki ngo hari ijambo Imana imbwiye kikubwiye ko data we ngo Imana irambwiye ngo kubera ikintu ukoze ngo nukurikiza uriya muhungu ngo uzobyara undi uzomwite ambwira ibintu bitatu bizaba kuri uwo mwana na mpamvu z'induru ndavuga ngo mana ndakubonye mu gitondo mbere y'abandi ndakubonye mbere y'abantu umugabo yamabyuka arikanga ngo none arwaye asanga ndi kumwe nawe kamuga ngo ariko mana uko yaraguhanuriye uranezerewe nti ndanezerewe papa nyamaho tubutinge wewe n'utabwandika nje kera nabwanditse ndubuhanaguraga ukamwari mufite amateka yihariye ndakubwira ngo saa sita uzuza nkugaburire nimugoroba nkugaburire nta kibazo ndambonye kiraka muka mwarimu ngaburira akana kakamuga ngo buce ntwarinda nzarapahoro uko uyu munsi duhaye tuvugana yasoje umwaka wa mbere wa kaminuza ejo twirata ku bantu biragatsindwa ko turavuga imirimo Imana yakoze ubundi nyirabukwe w'abakwe batatu n'abuzukuru batanu uzabintera ubute oyayi kandi nubwo ni ukwicura bakambwira ngo nimbivuge tizonanira pipipipipipi biranditse birahari 2010 rero tugeze mu nkambi ndaziruka ngeze aho gice cya gatatu munyihanganire ngiye kusoma maso mama we nizera ko iyi ekipe tekiniki irimo ibishyira kuri YouTube komeza uvuge nta kibazo mwa mana yanjye komeza uvuge aho kagira Imana we mana komeza uvuge no kuri i Burundi nizera ko ibintu bijya kuza ku isoko kugira imirimo y'ivugabutumwa muri rurati kandi ivugabutumwa twakoze n'ivugabutumwa ryoroheje ry'ibikunga tuje inama turi aba mama bakeya ndizera mama nyamukristu ko ahari cyo mu nkambi dukora ivugabutumwa mu barundi tukajya kumesa tugakura amavunja tugahoma amazu
twarubatse twateye imbariro twagiye kugura ubwatsi turasakara nibyo bavuga butumwa twakoze tukaja ku mabara kutubare tukavuza agakurutu hamera umugabo umwe cyangwa umudamu umwe tukaba tubonye ikiraka amen imana ibana natwe muri iryo vuga butumwa asante taduteye ubute tugasiga impinja imvura yo gwitogwa gahunda yari gahunda takuvuga ngo imvura yagwe ntitugenda ufite isabune ufite ibishimbo ufite ifu ufite inkwi ufite amazi ukamwikorora ukamanuka ukamubwira umukecuru w'umurundi ngo ngiyihuze uwambare ambura izo ngizo tuje kumesa wewe urasigara ukubura nawe ngateka agateka nuko ryo vuga butumwa 2010 twari dufite urubanza muri Kongo kubwegera mushiki w'umugabo yari kwasishako arambwira ati uhagarike kuvuga butumwa tuje ubuvira tuje gushingira nyamahoro na amahoro turagenda ibuvi kubwegera barakoshanya umwana ariko atahi buvira tumukorera ubukwe turamugemuriza hanyuma umugabo arambwira ati ko ndabona warananutse ibintu ni bibiri nimba atari ya mizero yo kuja mu Barundi yakunanuye ndamubwira kera wibagiwe akazi ka mwarimu tangiye kumbwira ngo nize rero shega ndacyari kwa mwarimu kunkoroga tuje kwa muganga bagupime sawa tugenda muri generali pimwa n'umudogiteri ngo ni munga konge yamubwira uwo kubagwa ugize iminsi wararwaye yewe mugabo uje utarasegura kandi ubwo bwa mbere yatewe gasera mu muzima kandi avukiye muri malariya ariko nari ntaratanga mu bitaro nuko agasinananiraga abaganga umugabo ashatse ifaranga ndabagwa kabandi bose ngo ninjiye muri sari yo kubagwa numva ko hanza mu ijwi ndabagenda nonda utanze iruhande rw'abaganga bampagaze iruhande bagiye kumbaga ntibiremewe ko umuntu asenga agiye kubagwa nunga ko mbwira ngo kuba sida mama ngo wende kuwoma gutungira icumba hariya undi yamuvuga ngo si iminsi yose kubera ko utasenze yamumubwira ngo mureke asenge ndinjira mu cumba narasenze naravuze ngo mana hamana amaze kwamamaza inzandiko ikiseni yibuka ko esteri yahagurutse ari umukobwa utetura abayuda yego ko umwana ari ifite iburundi ukusa tuvuge ngo ryo guhagararira mu mbugita oya ubane nanje niba aha nzongera ntangira ivuga butumwa nzabukorera uzankorere ibyo ushaka ndaza barabaga biratinda bararangirwa bari hanze ariko bageze aho nyine baranjana ibo bageze batera wa muti wo guhera umunsi ukarenga kwambuka ku wundi munsi ngiye kwambuka njewe tangira kuvuga ibya Esteri hakaba hariho abakobwa babiri bibuvira b'indaya barantegereye ngo babwiye umugabo ati tuwombere na si tuwokoke uyu nguyu we yadukanye biha abandi bazavuga amarumburumbu karatubwira izo muri bibiliya ngo mare guhembuka barambwira ngo mama dusubire muri ya magambo wavuze navuze ayahe iboga bakaza baseka nje ntamwenye afite wo guseka ikome ariko kiranjya muvuga ibyo navuze ngo wari kuvuga inkuru za Esteri ngo ikice bindi biki bibisi kimugenda hariya ku mutwe w'igitanda hariho bibiliya ngira ingeso kugendana igitabo kimuzane bibiliya hano kandi ni kinyarwanda sinisoma mu giswahili ati nta kibazo tuzatucunga ndabasomera babishuti barakizwa amen nize cyumweru ndataha no kuri BMR kwa Demai kwa Sendoda hari ku mbere kuwa kabiri kuwa gatatu mu gitondo kare satani iziza mu rukerera izigendana n'umuntu ariko turinzwe n'imbaraga z'Imana cyane cyane tugenda mu mihanda cyangwa turyame numva ko baravuga ngo karibu naje nja kureba umuntu bahaye karibu kurya ngiye kumureba namaze kumuramutsa tandukana n'igikomere cyama gishanyagurika kira inyuzi zose zirarandamuka ziratunduruka kujya ku mupira ushaje ewe nicara ku gitanda ndavuga ngo ibi ni ibiki bibaye ariko ndavuga ngo ntabwo badufite ntabwo banigishaje cyanyuke ntabwo mugabane ndamubwira ngo nagize ikibazo kimeze gute ndamubwira
ndamwereka tuje kwa muganga simbasha guhaguruka zitondeshe reka turebe ko ejo bizaba bimeze kurya umunsi wawe ugenda niko igikomere gihagishanyuka uko isaha ihaye igenda ngo buce hari kuwa kane ndamubwira ngo sinje ku bitaro none ukeneye gukora sinje ku bitaro ushaka ahantu hari igitaramo tuje mu gitaramo sinje ku bitaro ndamenya ahantu hari igitaramo ibuvira mu gitondo cyo kuwa kane ugenda ushaka igitaramo kugusaho ukibona ariko njyana gusa hari igitaramo aterefonye barumuna we baraje atumwegaga muzamwigira hano ibuvira babaga muri SOS hari ahantu umunsi baza batarama umwana umwe aramwatinye ndahazi aho turamujana gute muranjana kandi singendera ku moto singendera mu modoka muramfata ndagenda bukebuke turagenda bukebuke hari hafi no muri cya cumba jana amange ndameze nk'anamani yeme wone ishaka guhawusenga aragukora karankora ngo nshike amaje mu cumba gusarasenga ngo agaruke yamaze n'impapuro zibiri zibiri nshyashya arambaza ngo amazina yawe urinda ndirimo imvugo ngo mva ntabwo hayupfa ndapfa kabiri ko sinapfuye ngo reka abe banze bumve izo nkubwira ureke kunsubiza ni umunyari umunyarwandakazi imana arambwiye ngo ntabwo hayupfa bazokubaga basure bakubage basure bakubage ariko ntuhayupfa hari imirimo wari gukora uracyayikora uracyakora n'iyindi ngize impapuro umugabo wawe nazisinyeho abagabo bagira amahembe ejo uzagenda cyane akwiyama uzakora cyane akwiyama bisinyire wa mugabo umugabo ati mashi sinyagira tugende wari ufite umugore uzoje mwivuga butumwa yewewe sinya dusohoke tugende iyo mbabwira ngo mama ngo ntabwo ari ukutwikura nasinye asinyire ko atazakubuza gukora imirimo y'imana ndamubwira mama tuganire bukeye urabona uyu mugore uyu nguyu uhabibona wicaye iruhande rwawe ukabona hari imirimo agikoze imana yabivuze ndamubwira ngo ari imana yabivuze bisinyire papa ngabi arabisinyiye turasohoka namamubwira nti tugitashye yanzane tagisi tuje kuri generali kabwira bari umuntu aba ngo ariko murwaye aradukoroneje wanze ko tugenda kare none tugenda ubu nyine saa sita irabaye tugende kandi turashyika batwakire turagenda ngo dushike baratwakira wa muganga akambaza niki wakoze ntacyo nakoze none zishanyuye ntishanyuye none se nje wishanyuye hashanyutse honyine ntakundiga ni ugusura kandi tukakubaga tukamenya impamvu yaguteye ariko burije ikaduhamagara abandi baganga hamagara abandi bagabo babiri Bujumbura baraza kwaga turacyara aho banjana mu cumba ibikinya banteye gusa barantesa ndameza ngo nduye mba nk'igiti bakora ibyo bakeneye ngo barangize barasohora buriza imodoka banjana ku gitanda naje guhera mu kaburimbo munsi ngo mpembuke nama ngenda ndabagwa ngo mare kubagwa ndakunda ndarwara neza ndarwara satani ikora ku mubiri wanje ariko imana iratwimana njya muri koma ni ukuvuga ngo sinari nzi ko izuba rizaryaka sinari nzi ngo ijoro rirahari woyaye gusa nari ahantu nanje ntimumbaze byakurikiyeho ariko ukwezi kugiye gushira mba muri generale ntabwo amakuru imana irasura irasubira insurira icyangugu amen amen insurira icyangugu abayumve ngo bafite amasengesho icyangugu ijwi ry'imana riramanuka hahandi hari umurimo uzavuze ngo hahandi waririye hahandi waganyiye niho uzoririmba amen amen ngo imana iravuga ngo ninde muntu watabara umuntu uri muri generale bamusohora gusa muri generale bamujyane mu bindi bitaro azobaho azavurwa akire ariko ntaguma muri generale agiye gupfa
imana iramfasha basanga arimo murame banje avuye mu kambi ya Nyabiheke yaje mu masengesho araza ngo arikoze mukuru wati wewe uri umusazi uyu ni umuntu dusohora ngo abone yamugoye aragenda abwira marehe mu rwakira na Sostene na Antoni ya represente na pasteri bajuju barabasa ibyo yakozwe kimubimbaze gusa saa cyenda za nijoro nibwo nahembutse numva noneho hari wakabeho numva harakonje ndamuhamagara gutya n'ukuboko mpamagara umugabo aranyegera atega ugutwi ngakora kanwa nkabusa nkamubwira ngo mfite inyota azana amazi ariko ambera ku gatemeri ka kinshi dutemere dutatu numva ururimi ruragobodotse ndamubaza ngo se aha turi ni muri generale ko handeho niki cyabaye arambwira ngo turi Bukavu twaje ryari twaje none ndacyarwaye uracyarwaye ubwo nyine mu mwanya haje umuganga arajanye w'umudamu aja kumpima ampima aha yarira cyane kurya aha yarira numva ururimi rwanje ko ruragobodoka numva n'ijwi ko riraza ngo arangize ndamubwira ngo urakoze ariko ndakubaza biramewe ko umuganga apima umuntu aha yarira arambwira ngo mbabarira kubera nakoze icyo kintu nyine nikosa urambwiraga icyo ndwaye cyatumye urira urambwira indwara ndwaye yaguteye ubwoba itumye urira arambwira ngo mama nta ndwara urwaye bakubaze nabi ntagusokira uzoba ikimuga ndamubwira ngo ndarisambuye mu izina ryawe ndi muzima ndi umugore uhaje mwivugabutumwa ngeze hano Bukavu sinzohatinda ko ndaje mwivugabutumwa araseka uko urajyahe ko ndaje mwivugabutumwa ngeze hano Bukavu gusa sinzohatinda ndabisambuye ibyo bavuga nti birimo kuko ufite kwizera uzakira amen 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 arangarura ashyiriye mu rwaza ndamubwira ngo mfite inzara uragiye ndabizi icyo ndya n'inzara aragendagura icyayi azana umukata awufunguriramo natamiye utuyiko dutatu numva ndahazi buracya mu gitondo baraje abaganga barandeze baramubwira ngo hano hari akavuyo reka tukwereke ahantu shambure umushyamo bama banzamura neza no muri shambure hejuru mu etaje ya mbere bwira umugabo ngo nge mbaye mu rwayo kuzanjyanwa muri etaje byakomeye araseka urabyishimiye ndareka kubyishimira si Imana ibikoze wewe ndekera na mukashya gareke ariko bagiraga hahandi ngo tuhashyike twari mu shambure turi abantu batatu jewe ataje ngo mbindukize sinahindukiraga ataje ngo asubire anyicaze sinabashaka kwicara yegura igitanda nkacyegamira baramureba baramubwira ngo bamugabo we ko turabona wararushe abagore tuzaza turarana n'uyu mudamu nawe ugenda ushaka aho uzoza urara abagore ngo bigireyo ndamubwira ntaho ndumva ko tugize amahirwe ugenda uje mu butayu aho ugiye kuryama uje mu butayu usenga ngo ashike nawe nyine hajya agiye kurara ngo hari mu gikoni batekeramo abona harimo amasafuriya harimo amazi ngo aravuga ati ariko muri ibitaro ntiwaba hariho abarwayi batagira ababashuhiriza amazi ngo yamakomeze imbabura zibiri ashisha ibirinda bibiri mu gitondo kare kare yamaza mu bitaro akabaza uwagura umurwaza toyayi kuzanira amazi ashushye woge ati ntoyabona akazana akayamuheza akabaza ubundi kuba nta makuru nzi yagaze agendana agakisi kiye ko kogosha ubwanwa yabona umuntu ufite umusatsi mwinshi wamwereyeho wo kwemera nko kugabanya umusatsi nuko akora ibyo avuga butumwa mvurwa aha yashushe amazi aha yayogosha nyakwigendera Peter umukuru w'igihugu iwacu yagaze avuga ngo tuba dukora dusenga ngo dusenge ngize iminsi itatu mukwege niwe wampimye mukwege muganga
yambwiye kinyamurenge nti yambwiye mu giswahili yamambwira ngo ahe ngo mama we ngo waramugaye ngo tukubaga tugasura tukakubaga ngo urakamuga ko mu king yamubwira ngo muga imana ikimwe ko bwiye ko mbwira kinyamurenge giswahili cyangoraga njewe nyuzani bukavu ko ndaje mwivuga butumwa sinzoti ubumuga mfite nzomesera abana banje nzohingira abana banje nzobacumbira ngo wewe nayo yawe tijewe nayo yanje uhaguruka ture sinone se mva hagurutse ariko umutima ndahagaze yamambwira ngo kubera ufite kwizera ma ngo bizokuta hari mu kwezi kw'icyenda yamambwira ngo ugende imiti nakwandikiye bayiguheze tuzosura tubonane mu kwa mbere ku itariki zitanu aramubwira ngo ndarusambuye tamukwambe ndaza mbwiye umugabo ati turagira guti tuzokurinda muri uko kwezi kw'icyenda iyi nkari ishyire turi Bukavu umwana nyine kwari twasize imuhira nanasize akana gatoya k'agaherezi aterefona se ngo abana bararwaye none singije ku ishuri ndimukurara nicaye abana bahaye barira none papa ufashije iki ese yari akigira inka ziri kubwegera ubundi nawe arahamagara ngo umwungeri yaragiye ngo yataye inka ngo amara nsanga ku gitanda arambwira ngo nyamambi yambwiye ngo abana bararwaye ari mukurara yicaye abana bahaye barira none n'umwungeri yaragiye kubwegera yataye inka ntiruzi inka ntubimbwire mu matwi yanjye sinkeneye kuzumva cyangwa nkeneye kumva hano uzihorere icyo numva ni cy'abana ndamubwira iriya yagiye uzi ukora iki arambwira ngo nzafite amazi y'abarwayi ndimo kogosha n'abantu babuze amafaranga yo kuyogoshesha ati iyo mirimo yonyine iyo nyine uhaye ukora iyo na ya yindi ya mwarimu na mukaba mwarimu izotuzanira umurwaza amen umurwaza azova hehe umurwaza azoboneka iyi nga rirashyira iyi nga rya kabiri ukoga niko baguma guhamagara umwana umwe w'umukobwa aje agiye kujana murumuna we yari yaramukiyeho agiye kumujana ku ruvunge kubyara abyara babazwe ngo ahura n'umuntu aramubwira ku ibarabara ngo mama mutabaziga ararembye Bukavu n'uyu munsi yopfa mama mutabazi mama nyamahomba ati yamagaruka abwira murumuna we ngo ni nyaruhanga nyaruha uba wicaye aho ngaho ndaje aragenda abwira nyina na se sinkijanye nyaruhanga ku bitaro mama mujane cyangwa iyo ashatswe bazamuherekeza ngo kurwaza mama nyamahombe aramubwira ati itike itike gusa ndayifite none nyaruhanga we azorwazwa nande nyoko aragenda ninde usigara arambwira ngo papa ibyo ntubimbwire ishewe nagiye wibuke neza isaha y'umunde yakoze imwe mu rugo rwacu niyo ngiye kumwishura tutamwiteguye wa mwana ngo waje kuba saa kenda aba arashyitse Bukavu aravuga ngo yaje kundwaza amakuru ya mbere yambajije yarambwiye ngo ufite randevu imeze gute ndayimubwiye niwe wanyigisha indirimbo ivuga ngo tenda miwujiza sayisi pipo bira kutenda miwujiza wanatifiwe imana irakomeye yaje ari kuwa kabiri ku mugoroba umugabo yamubwira ngo ejo nzobyuka ngenda ariko mbere yo kugenda uzoreke bakingura ibitaro uzusezera ati sawa sinogenda ntagusezeye mu gitondo arange arambwira ngo ndagiye ampaye amafaranga yaheze uwo mwana yamuhaye uzogaruka vuba sinzotinda nawe urayibona nyine z'umudamu n'umugabo umurwaza n'umurwayi ndamubwira ngo ugana kuri papa ngabe ti ndaguherekeza wereka kunkerereza keneye ushika kare ushike bwije ndaguherekeza ushike kare ndaguherekeza uramperekeza gute genda sunika gakinga ninde ukagarura ndamubwira ngo kandi nyata yari ntangurikire nyata yantungurikire usigare hano ku bitaro ndamuherekeza azana gakinga ngo akanshyire ndamubwira nta gakinga ngenderaho unyigishe kugenda hano mu bitaro ndaguherekeza nta kundi yagiraga amfata amaboko yombi kamajuguma kajya kwikubita hasi akambwira mbabarira udasubira gusa
ushanyuka hasigaye shanyuka ndashanyuka ndagoherekeza arankurura ndo numva nyina amaguru atangiye nko gufata turamanuka etaje turayika tugenda twica nyawe nasigara hano ndagoherekeza urangeza kuri parking naoga uko nkurikira gusimana imana niho yandindiye Amen. Yamagenda nkurwa no kuri parking ngo tuhagere sinzo kuntu nahindukiye mbona abantu abantu bicaye kundaraza. Mbanyije umudamu wari nciye iruhande. Kibariya, kibari biko banafanya nini? Ngo bane ni makeshi y'abagonjo. Hey! Na mama ubwira wowe ngarura nyicaze kuri ziri antebe numara wigendere. Yamabanguka, yamagenda nyitondesha anyicaza ku ntebe aragenda. Ngo amare kugenda namambwira imana ngo hanoga nicaye aba bose nabashi imba harimo n'abarega n'abandi simbizi kandi ndufata ukuboko nari narananutse nari ngeze ku biro bikeya ntubasha kubabwira uwo nsanze twicaranye yama mpfunga baje kuyina intebe barayisigira nti imana ishimwe kamanye ifatanga kukuza ngahaguruka kazamura amaboko kava ngo mana ndaguhimbaje ko ntaramye ndaguhimbaje ko ntaramye Atana ngo ndakinya yandu ngo ndabasakuriza oyashye umudamu wari ugiye kuyobora amateraniro asoma ijambo mu zaburi 121 nduburira amasengesho ku misozi none uko si ku misozi hano ndi mana ukita amaguru yanjye ngere ku bitaro nta muntu ufashe sindera urusako kandi ijambo rya kabiri imana iri arandevu yihundure ndayanze narayisambuye uyihindure barasenga baramara ndi mu mutuzo amasaha yo kugaraba baza kubaza wa mukobwa sinzi iyo yagiye yajanye n'umugabo sinzi iyo yagiye ariko ntiyacitse aragaruka genda umunzane randevu yahindutse mu kwegara mukeneye bashobora kumutangiraho kumubaga ndaje kumushaka nta telefone afite ngo ndaje kumushaka Nama nza buke mukamwarimu no kubitaro sanga wa mukobwa ukone ndamubwira dema cumbira gatsima njye yewe mfite inzara kuva ngaze buka mu cyutara by'umutsima aracumba tiyarwambira ko bahabashaka igihe amaze gucumba umuganga umwe ngo ni sifa dusanze mu bitaro we mama unatucokesha sana tiniki cyabaye mama uzaho twagushakiye wari wagiye he nama mpaguruka we Una simama tinakize nahagurutse ngo mwe numukwege karagushaka tireka mbanze nje ngo yereka kujya harugo kubaga nama ndandika umutsima ndagenda chike mukwege arandeba byagenze gute nakize ega nyine warasambuye tinarasambuye tugende nje gucisha kuri radio aragiye ancishe kuri radio asanze abadamu batatu Sera kusohotse utanze faranga zingana gute sinzi faranga batanze wewe ya mama ugira ngo abone kama ni musazi ndi muzima ndabufite ndabona arasubira nshisha kuri kogarafi ndamubwira ngo ajwe mu gitondo bazokubaga kandi muri icyo gukomeri bazosubira kubaga ndamubwira gusa icyo nari nkeneye randevu kuhinduka naho kubagwaho ni amahoro mu gitondo baratinda tibaza kunjana bafite indara tora umukate n'icyayi ndarye ngo mare gutya bamabatsa ngo tugende ndagenda nari uwa gatandatu ngo mana nimba nari yahoje kuba ikibazo umuganga warugiye kumvura umuheza gahunda zihuta agenda zozesho aragenda uwa kabiri uwa gatatu uwa kane uwa gatanu umudamu wari kutujana araje arambwira ngo wowe usubireyo muganga yavuze ngo banasisiwe ngiye demantiyewe ntibambazega kubera nyine impamvu uwo muganga agize gahunda zihuta cyangwa nuko wariye dema toyahe sinabamubwira ko nabisengeye ndaceceka mu gitondo baranjana no mu cyumba cyo kubagwa ndababwira mureke nsenge ndasenga umwanya munini tange amena bantere umuti gito cyepfo barambaga amara yanjye bayashyira ku isahani mpayanyareba apana kuba ngo ntegura ijosi
baya teresawa mpande baguchi kurya nyina maraba yashize ku isahani sinzi gusa bari ko bakorogoshora mu ndanti mubimbaze amatara arakika no no kagaravugana mu France sinunze mbona bakuye tupfukamunwa ku kanwa ndava nkibazo cabaye nanje ndabyiyumvamwo none no nkuko kazuhanuka ko ari hanuka nyine mu gikombo yego ndavuga ngo mana undengere nimba ari kibazo cabaye undengere ama bahagarara hejuru yaje baguma kundeba mu mwanya amatara baragarutse bamasura banyunamaho ngo bakoreho ndamiza ati kabisa umuti bagushizemo bamwe bantera umuti ukumbwereza ndahwera sinamwisigara bibo saa saba za nijoro ngo mvembuke nsanga mfite amasonde atandatu mfite isonde munsi y'ibere ry'iburyo mfite andi masonde atanu numva ndaremereye ukuntu numva nadihiriye none umuganga twari twararanye muri ako kumba kabwihebe yeguye ukuboko umukubitaho mpamukangura yama yikanga ngo we mama ngo unapona tawo bari bakubwiye ngo napfuye araseka ni gute byagenze ko mpa numva ndemereye niki cyabaye arambwira ngo mama ngo wari wapfuye ngo we babaze amatara akagenda nkuko mutugani kwanza nuko mutumishi wa mungu mama uko mutumishi wa mungu nti ndinda yandi bukava ariko izoja mwivuga butumwa mambwira ngo iyo ni kweli unasema tena twari tuzi ngo byarangiye ufite amasonde atanu kandi nkubwiraga amasonde ukuntu ameze akwishaganye niwishaganye azosura kubage na mambwira mu izina rya Yesu ntayindi mbuga itazosura kongeraho ni ya nyuma nitayindi mbuga itazosura kongeraho ariko abanyarwanda nabo n'ubupfu bagira ngo wowe uzotegeka abaganga ngo reba kwifishi ya kuntu zandese sinzosubira kubagwa twama turabana na hahandi turahiriranwa ndamubwira basi genda ubwira abarwaza ko nahembutse nubwo batemeye ngo baze kundeba bahagarare mu idirisha bandebe aragenda ababwira bahagaze mu idirisha wa mukobwa arandebye mu idirishya asubiyeyo nyuma y'iminsi itatu barahankura banjana mu yindi shambure bakama bambwira nyine ngo sinkazanishaganya ngo amasonde atazovamo unkagira ikibazo ngo bagasubira akambaga nambabwira ngo ndovamo ntayo mukuyemo ngo ntiwumve ko mubwira amatwi akomeye ngo buce umunsi umwe mu rukerera isoma ijambo hano muri Samweli wa kabiri no ku Samweli wa kabiri karindwi no ku icyenda tekereza ineza ya Yonatani na Dawidi tekereza ukuntu Dawidi yatekereje kuvuga ngo baje gukura umwana wa Yonatani i Lodebari ndavuga ngo mana uko naje ga Lodebari hano ndi Lodebari ni wowe uzahangura kwa wundi muntu aya masonde agomba kuvamo zanga bikunda abaganga bakamenya ko ari wowe wamvura naho nibayankura ngo nibo bazo baba bavura mu rukera ndapfukama ndasenga ngo nje guhaguruka imwe irashogoka imana ishimwe baragenda ababwira muganga araza atangira kumbwira nabi ndamubwira ngo wishire mu mutuzo nta kibazo mwebwe ko muravura kabisa ko muravura ariko mfite undi mudogiteri wankurikirana ntimugire ubwoba yamubwira ngo we mama gusa turete ya shida apa shida ya nini nta shida ndareka iminsi ibiri idashira umunsi wa gatatu uku nyine numviye amasonde ndasura ndapfukama ndasenga yindi ivamo sigara na zitatu araza aravuga ndamubwira nta kibazo nzogira uwumuri sinzosura kurira kiriya gitanda cyo kubagwa
narasezeye sigana amasonda atatu niyo kwibere imisi itatu ngushira umunsi wa kane ndasura ndapfukama iyindi ivamo wasanga yasigaye zibiri bamaga ngo uyu mama nishindikana basi tuzimukuremo zose bazinkura icyo nari nkeneye ariko iyo kwibere nanirwa kuvamo bamagenda bazana umufuta agira ubushishi barabaga munsi y'ibere barabaga ahantu hatari hatoya umwe aramfata aranyegamiza ubundi arakurura yari kwakurura ngo arakurura ubwenge mu mutwe umva ko arakurura umutima ari kwivamo nuko ubu aho ngaho burira ngo haje kuba mu rukerera ndaririmba nkitaye ngo ndasakuriza abarwayi ndashima imana ndashima ubwo mpansenga mu rukerera haza umushikazi agenda ahamagara ngo ni amahoro mbona abacu ntibitabye amanyama namamamaza nti yewe nani ni amahoro munyoko nayita ngo ni weye timiki nango siko ni amahoro nguko ni amahoro mama ngo niwe mungu munyari itumana kwako kimwe no kunyegere hano mbwira ngo ye hano mpagaze niho hagati yanyu ngo kwanza ngo nani mwenye leta sirapa ku hopitali maze abagore baramwatuka ngo shi turi kwa kwa muganga na siraza kupigana basi wako mbele yetu nama nibuka ko ndahindukiye ku musego ntoye bibiliya ndayizamura umukuri wazanye intwaro imana iguha umugisha arambwira ngo imana yambwiye ngo uri ni amahoro kandi imana yambwiye ngo ugiye gutaha abaanze hano uzobasiga hano uzotaha ariko ugiye mu mirimo ntuzoshike ngo wicare icya kabiri imana yambwiye ngo izokora ikintu kimwe kizoshaganya umuryango wanyu igushaganye nawe n'umugabo ariko uzosenga imana izokurinde kwibagirwa hari igihe uzotaha wamara gukira neza wariyugwa hagukambara ukaberwa ukibagirwa uzirinde arasenga arasohoka aragenda iryo zina nyine ndasigara ajyana amahoro y'ububatizo iyi ngara irashyira yinga ngo rishyira undi mudamu araduhamagaye ati se mama kuba dusanze hano ukaba warakize twese ko ari mu kwego uzukurikirana uzagenze gute uwaba aramubwira ngo abandi bahumbaki uramubaza wewe wavuye he nje nduwe Kinshasa ngo kandi nimba Kinshasa ari abakire naje ndi umukire ariko narazungurutse mu bitaro uzarananiranye uzabambaga kagira ikibazo cyo gusonuka nanje uremera ko tugusengera te cyane mbwira nyatare ntisenga mama we sengaga wowe ufite imbaraga uzamurishwe ku imana yo gukoresha nk'ikibindi arasenga nimugoroba tukamusengera ku gitondo tukamusengera ngo buce bamuhaye randevu nawe kubonana n'umukwege aragenda arabagwa amara iminsi ibiri iminsi itatu iminsi ine umunsi wa gatandatu yanavuze nduba nari nararushe ntarabona imana y'abanyamurenge wenu ni mungu gani turatarama muri ibyo bitaro ndavuga ngo asante ngiye guca kuri kontorore ya nyuma barambwira ngo warakize ariko nyamara nyine turacyasura kandi tugukurikirana ntakibazo ngo ngaruke mbwira uwo mwana agiye kuryama ndamubwira ntacyo uzoze kare tuje gutarama tuzoje gutarama hari antumuzite yambwiye ngo agaze atarama ndahamurangiye ati naje narahageze sisaba tuzogeye tuje gutarama ku mupasiteri umupfu rero ngo ni kajinga nimba hari abamuzi ngo dushyire kajinga araririmbye bukemba udafashije yamuhanurira wa mukobwa kubera igikorwa wakoze kwitanga witanze ukarwaza uyu mumama yari umukobwa ushaje w'imyaka 30 na imana irambwiye ngo gushakwa n'umuhungu mutoya namase kadavuga atari ko mana uri igitangaza asandi kufungiye nyata yari kado ngo mare gusa ukuremeye ni ukuri naza ari umusaza wapfakayeho ntuzemera udame uri kumvangira
bambwiye ngo ni umusore asante ndamubwira ngo imana ishimwe mama we nti ni ukuri wari isanzwe yambwira ngo niwe mama imana irambwiye ubu nyine ku bitaro urasanga baba bagushaka ariko imana irakora ikintu gihe utangaza uzirinde kwibagirwa uzirinde kwibagirwa nimugende turagenda kugushike barangira ngo baradukeneye turagiye ku biro nyine aho bagaze abifurira kuko bari bavuze niho baba badushaka shike barangiye ati we mu impfundo karame wari wagiye twari twagiye gusenga warakize usigaye uje gusenga ati twari twakubwiye muzasubira uvurwe ariko wabaye ngombwa ko tugusezerera maransezerera umugabo aragiye gushaka ifaranga nyuma baramutwirukane mu bitaro atapana tuvugire izo tukubwiye usubize ijambo tukubwiye icyo tutavuze turivuge sawa none ga wewe turagusezereye sawa ntakibazo ahagurutse umwana w'umukobwa azanye ibase zibiri mutegere n'udusafuriya tubiri n'udusahani dutatu twa plastike ngo akira utuntu bagutekereye twiki ngo agenda gusa ngo ari mu bisinyi tugiye ngaho sinya arasinya tugiye ku muryango wa kabiri kuko hari hatatu ngo tubashike barambwiye ngo twagusezereye utahe hari umukobwa w'umuzungu ampaye agatabo kanditsemo Matayo na Mariko na Luka na Yohana arambwiye ngo igihe cyose uzoza wumva unezerewe usoma kano gatabo igihe cyose uzoza wumva ubabaye usome kano gatabo yeta yararasinye imana ishimwe turagiye ku muryango wa gatatu bampaye igitenge n'umupira amatike yo kutugeza ikaduto turagarutse mu bitaro mu kwega arampamagaye arambwira ngo ni ukuri asandi ko imana akuremeye mwo kwizera aba bose ntiba basanze hano imana izokurinda kwibagurwa imirimo imana ikoreye hano i Bukavu ariko satani kuko ari umwanzi kabanza kavuga ariko ni jewe cyangwa si jewe duhamagaye dutiriye telefone duhamagaye umugabo turabwira ngo badusezereye yamubwira ngo nagurishije inka inka ya kane ndi barampa ifaranga tubabwira ngo baratubamwishuriye dufite fagitire bayiduhaye tibutika baduhaye na tike itugeze ikaduto yari kaduto asanga uwundi uduhezi tugeza mukamanyura no kubwegera umugabo akambwira ati ntucike ibitaro kirazira guhunga abaganga barakuvuye ndamubwira ngo ntabwo nukora iryo kosa twamatwara imodoka ni kaduto tuhasanga undi mu muganga uhagaze utuvura ampaye iyindi itugeza kugegera ndahamusanga imana ishimwe rero kuri aya matariki uyu munsi kuko ntanze ubuhamya ngiye gusozera ku ndirimbo ya korari nakundaga nubwo ntabaririmbyi turi kumwe munyihanganire peza abandi umwanya nyamara ndasenga soze imana ibaheze umugisha ko twataramanye amen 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 reka ndirimbe rero dusoze mana waraturinze uturindira muri isi ishaje mana waraturinze turindira muri isi ishaje iyo ataba wewe imigambi ya satani yari kuturimbura ariko wewe komeza kuturinda iyo ataba wewe imigambi ya satani
kugarira ariko wewe komeza kuturinda amwe kugirirwa neza n'imbabazi zawe isano maho nti yose nkiriho amwe kugirirwa neza n'imbabazi zawe isano maho iminsi yose nkiriho bwira abanzi banje bwira n'abashaka yuko ndi munsi y'urutare bwira abanzi banje bwira n'abashaka yuko ndi munsi y'urutare uwo numufasha utabura kuboneka muzago no mu makuba uwo numufasha utabura kuboneka muzago no mu makuba Uwiteka arakomeye akwiriye gushimwa n'igihome kirekire gikingira abantu uwo numufasha utabura kuboneka uzago no mu makuba uwo numufasha utabura we kuboneka uzago no mu makuba mana kuzamura icyubahiro turinde kwibagirwa mu bisubizo zaturinde intambara zo kwibagirwa zo mu bisubizo mana mu bunyereri bwo kwibagirwa zaturinde ugize neza za bose umugisha abakuru n'abatawa papa n'abamama abayobozi abataramye imana we asande ku imirimo atarangije y'umukwa imana uyimbaswe uyimbaswe Mani bahese umugisha murakoze cyane
Imana te mana warakoze wagize neza asande mana we ubuvandimwe mana ukamugirira neza rukundo rwacu natwe tukuzamuriye icyubahiro mana Ziringiro we. Io so correre da questa data. Tugushimira kubwa mwene data dufatikanya no mashimwe tukuzamurira icubairo tuvuga gukomera kwawe mana tukwerekana ndetse data wera rukundo rwacu nabari yabandi mana yacu bameze nka uyu munsi mana we data wera rukundo rwacu nabo bagire neza papa amaze mwami mana tu yesa vole gerde sketi te li devai no ka abo ego di la tikeni abo ta so fanno la diri lo te casa e vevo de la lo che te ne di divin de la dorichi so fanno la dorichi lo ta e voi de da una cosa papà mwiza we una cosa rukundo rwacu ziringiro bidashira we mana barwayi bandi bahari data wera we ayo va sale doke e de aboy e kota mana nyiri bihe mane gane za rukundo rwacu urumufuzi urumuganga yeso fele deligarde tai ugraneza ziringiro zacu mana kwizi tabushimiye papa dore mana yacu mana ihoraho aya masaha tugezemo aya masaha turimo mana amasaha icumi yani wacu mana data nyiri bihe bidashira rukundo rwacu Tike la bole dande sketi te li dai. Saffo le bore gare doti te e li adottai. Yesu e, a mi manda mongeri mi dar kondor guaccio. Come se tu gire ne da papà. Come se tu gire ne da manna. E chi gitarra mo tre gushimi ye. A non makesha tre gushimi ye. Guko data uera mani ora ho. Ma come se guarda gazi minimo ya ue manna ya tue. Lota la chili dai e bon e voi cotei. Da selle bende la curi. Lottando sa agi e godei mana gera mani gane za rukondo rwacu takindi twavuga kana kindi twakora ukuye kuzamura gusamana amaboko yacu dushima mana ku mirimo myiza data wera rukondo rwacu ibingibi